ushinzwe gufasha abantu mwese mwicaye ku mihanda umva mwigize imbura mu mare se ubundi akakaboko nakariho n'ukuboko kumwe kurakora n'undi munsi ntukajya ugenda utobanga abantu uri kumva neza tumufashe ineza uyisanga imbere urarwaye ati ureba akantu uza kurya urwara ubukira kandi Imana ikurinde. Yo, ndebe cyane kapo kiri gute baba tugufashe iki kaparase avuze ngo iki kwa mye bro Jay-Z avuze ngo iki ngo tumufashe bro iki tugufashe iki urashonje umva kapo ndagaza takiranye ifege ngo tugufashe avuze ngo iki ngo tumufashe ngarashonje ngo iki mama ugira nyoko nabuze ifege ngo mufashe kapo ndagaza muzamwirwa mwakwamye imihanda ngo muje gukinira ku bantu siko musarasha niko nyokari nyoko ayaka peje wakintu niko rata Imana igumugisha gera gutya merci bro merci gera gutya kandi hano uri kumva hano kwisina niba na nyoko ubwo nyine kwama fuhusha rukana muntu w'Imana uri hano urarwaye baba ko wiyanduje baba bimeze bite se kuri kuzuba urashonje baba mana yanjye urabona mvuye mu materaniro sindashika mu rugo nanjye ubu sindashika mu rugo rwose ngungira akantu gusa hari icyo nzi cyadufasha imbaraga z'Imana zirakora wizera Imana niba wizera Imana rero ibibazo byose bizashira Imana iba yarakuremye ikuzi rwose uri umwana w'Imana ikintu ngiye kugufasha niki tugiye gusenga umfashe wemera Imana kumanukiremo sibyo ngaho baha Imana dusenga Mana data Mana dukunda deri nama yawe deri umwana wawe waramuremye uramuzi ari mu bawe Nyagasani uramubona hano ngaha ni umusore ushinguye yatera imbere nk'abandi akagusenga akakuramya Mana rero umuntu wacu dere dufashe uyu mwana wawe umushyire mu bantu bawe maze akire nakira azagushima nanjye nzamufasha kugushimira iteka ryose Nyagasani amen vuga uti amen amen urarara mu itaje ndabibona gira gutya rwose ubu ngubu abantu bagiye kugufasha rwose iri joro rirakubera ryiza ngaho tera haleluya muntu w'Imana haleluya amen Imana irakumva maze ugire umunsi mwiza Yesu akube hafi nabigambiriye gusa ubyihanganire nyine uraza narakubwiye ngo akuboko kumwe kurakora ndabizi ko kutakora narabitekereje kandi ndabyumva ahubwo nanjye reka mufashe
wakoze sibyo Mana umbabarire